Ubanza ugomba umuhukuri urumva neza kwa ko ganza ari mukuri kanya kanga katuvugana ganda n'icyo cyari yashira mu mafuti se ntabwo igeze yangaraki hobwe ibigaragara raki ukubera ko afite undi mugabo niwe wabenze ganda yabubenze se imyaka ibaye ingahe ntabwo tarashize igihe kingana cyaka n'ubwo tumutanga igihe cyari ubu abagitegerera hanze mama ko mbona uhagaze mu muryango wagiye ngo mpagara he soso urabona ninzimba iba yambanye ntoyo none se nyogo sengura mubonye ngo masenge masenge ntawe mbonye rwose sanze mu ntawe uhari ndanamuhamagaye kuri telefone aranyije ambira ko nta n'umwanya ubu na wankuye hamaboko koko atagukura hamaboko se umuntu arimo arantereranye umuntu arimo aragerageza kugusobara wewe mama ntiwumve ibyo umuntu arimo arakubwira Ndabone narimbonye abo nizero umuntu ari wizenyogose. Oya, masenge suka mama, suko masenge takwizera pe. Ntanubwaruka kwanga. Ariko ikibazo we wafunze umutwe, ntabwo uri murumbuko. Ariko ndafunga umutwe. Ntabwo uri murumbuko ariko ganza ari mukuri. Ahubwo we wagiye ku ruhande rw'umukore professor, umva ko ari muri muguri rwose nta no kwa. Kandi ganza kurara gufite, eh? Kwita ariko utari murabi hagaciro ubundi. Soso. Uri murafata professor mu mukuru. Hagaciro nabi. Ganza ugomba umuhukuri. Urumva neza. Kwa ko ganza ari mukuri kanya kanga katuvugana. Ganda n'icyo cyari yashira mu mafuti se. Ntabwo igeze yangaraki. Hobwe ibigaragara raki. Ukubera ko afite undi mugabo. Niwe wabenze ganda. Yabubenze se imyaka ibaye ingahe. Ntabwo tarashize igihe kingana. Kandi n'ubwo tumutanga igihe cyari. Ubu abagitegereje. Akasamerera amahembe hanora. Nubwo ganda yajya kurega. Byagaragara yuko naka ariwe wabenze ganda. Kwa ko ganda ntiyigeze ashaka aracyara cyamutegereje. Ndaka yarashatse yaranabyaye. Yarakimutegereje. Atamutegereje. Mu murenge mwigeze mujya gusinyisha amasezerano ku buryo wese ko atagaragaye icyo gihe ngo bakoreshe ibyo bagomba gukora wafunze umutwe wawufunze ni numura cyakumva kuri kandi ubwo murashaka ko umuntu agusobanurire soso mwese mwagiye ku ruhande rwa ganza ariko ntarwo ngiyeho ariko sema mu bundi reka kuvuga ubundi leta irimo iravuga ngo abantu bashake byemewe n'amategeko Uba wumva ko leta yise biyihe. Ariko rwose yemera. Ibigira ngo bo bakabonye. Ngo niwe bakabonye ni. Reka nkubwire. Kugira ngo leta ikangurira abantu gushaka byemewe n'amategeko, sibyo? Ibigira ngo umugore umushaka byemewe n'amategeko ari uwawe urumva. Rega ina hahande ndu mugore aje kugira ikibazo, leta ikamurenganura. Cyangwa n'umugabo yagira ikibazo, leta ikamurenganura. Ariko ubu ngo ushaka gushaka urumva bitemewe n'amategeko umugabo afite imitungo ihagije urampunda sino umugabo akagufata akagusohora akaguta hanze wajya mu buyobozi ukarega bakabati mwarasezeranye ukavuga ati wapi toka genda bakavuga ati turi uburenganzira ubwo ntago abarinda inda ntibayihonga se inda izafa uzaje bazayijyana ahantu bange kuyishyura urebe umva murabarana murabarana nawe ujye uhagakira impamvu leta iri kwa abantu bashaka inda irangwa rwose ntago bapfa kuba bagufataye na cyangwa bagusanganye nayo urayishyura ikagenda ubwo rero nanjye mbigusobanura nabo basabare mbigusobanura wenda kubikubwira ubu ngo impamvu ndikubikubwira ganza na professor bagiye mu mategeko professor bamutesha agaciro n'ibyavuga ntabwo byakumvikana ariko ganza byakumvikana nta kosa arimo kuko n'ibyabaye nta n'ibyazi sinabaza nkusobanurira ndayenda kubwira ati se nk'uwo ufite ubutaka butakubaruye sibyo ubwo abasubira yarari inzu iyo nzu yibama ariko ntikubaruyeho hashobora kuba haturuka nubwo haturuka ahanze umuntu washyize nubwo yaza hashize nk'imyaka icumi ashobora kuza hahana akahagukora kuko akahafitiye icyangombwa cyaho urumva neza icyangombwa cyaho aba gifite akaza bakagukuramo bakagusohora ukagenda kuko nta cyangombwa cy'ubutaka ufite nta n'ikigaragaza ko iyo mitungo ikwanditseho wa wundi arabifite ubwo se mwaburana iki kuko icyo umuntu areka abasobanura mwarageza ntimubyumve ni hahandi ganza rero nimugume mu ruhande rwe nanjye ndaguma mu ruhande rwe kandi wowe uruhande urimo nta gaciro na gake rufite
habe na gakire ruzakagira rero gute se ruzakagira ruzakagira ubwo wenda ruzakagira nimugenda mugasibisha namwarangiza gaza mukamuhereza amafaranga yiwe umva bizurungutane nibizurungutane ariko icyonzi nukora kazagumana ariko nibura uri muri ubu byo ndimo ndakubwira yuko yuko ganza ari mu gaciro uri muramvimba kare mu gaciro mama erega ntago ureka nkubwire soso ibyo ndabyumva ibyo uri muvuga pe ariko noneho daki nawe nta yandi mahitamo yarafite urabona nabikubayeho nta yandi mahitamo wagira ubuse waba uri umugore uri ahantu ufite umugabo wenda murakize mufite ubushobozi warangiza ukajya urya ukaryama nta masezerano ufite ukajya nakwemera ku bandi bagore ku rugo rugari urwawe ari urwese kwanyu umugabo afite uburenganzira bwo kuza akakubwira ati umva wenda ugasaho kuko wikaneye biramaze ariko mama uburindaya ariko wasezeranye ubwo imyaka mumaranye na wagira icyo guha n'impamba araguha ukagenda ariko ndetse mama kugira ngo umuntu akumvishe ndabona bigoye wapi ku buryo nama umuntu yaza kusohora muri inzu ngo nuko ntasezeranye imba nta cyangwa amara imyaka yibayemo umva ndavuga n'umugabo nawe wumve ko ari nta cyangwa ntega amatwi soso nawe ushaka ntabyuze nawe uzaba neza ariko njye kwabarana akampa impamba ntabwo napfa guhaguruka gutyo cyenyeye yewe data ubwo wasanga na hano utarahasi nta n'icyangombwa cyawe ufite uri mu mwana uma witapagura ahubwo umuntu nawe ushyushye ubwonko uri namutoye se mukaka uri aha ngaha njyana siko kuva mu gitondo aribwo nkubonye dada nagiye muri rwinshi njya hariya muri ra jaride hariya njya gukora akazi reka reka nzi nigeze nonyine urabona akazi kari gutambuka neza ariko nta kibazo biragenda neza nta kibazo reka nyine nigeye iby'ubundi nyine naraje ibintu bitari byiza ariko nyine ubu narabikosoye na bose yamaye amabwiriza nyine yuko nashobora kongera gukora ubu none saa nabimeze bite akazi naguhaye ubona ko mbere ahubwo ahubwo dore ikibazo gihari ya gahunda twavugaga nagerageje muri mu nijoro ngerageje nkikora gutyo ku buryo bufite batoya ahantu handi muri mutona numva icyo kirasakuza cyane avuga ni ubwo bwose aradufashe arabaye ibwira nagira urundi atashye kandi n'ejo yari ambaye impanuro ndabwira ubwoba sigiye mu gutya noboka noboka gutya gakigira we yigeze hari aho hari ndanga ariko nubwo wagize hari yasinziriye yari yasinziriye ko ibugirwa avugaga cyane reka rero mubwire none se ubwo na ya mvura yaguye nijoro kuki utagiye mu mvura ya mvura iri kugwa amabati babijweje kwitwejagura ntabwo abantu baba bari kumvikana ahubwo wowe n'ubwo buri kugirana ntabwo ari ubwo icyo gihe cyavuze cyane ndavuga nti noneho ko abantu bose yampaye ayandi mabwiriza uyu munsi noneho byaramuka bise bintoraho aka kanya noneho ubanza banafunga noneho nawe wowe shira ubwoba wabonye ko nta kibazo gihari urumva aha ngaha wabonye ko ntari byo ntabwo wabibonye se niyo mpamvu rero wabonye ejo muri buranko bari bikakaje bavuga ngo bagiye kugusohora bagushyira hanze bukana nubwo nigeze gushimira ko ahangaha harwanye hari ejo ubundi harwanyeho niba neza byo byari byarangiye babuje byari byarangiye ni uko wahabaye ceceka burya reka nkubwire rirya shyaka nakurwanije nanjye ndwana iriya uye byenda kurwana ndashaka ko mutona ava aha kandi akagira tumukoreye agashyashya wabwira genda mbese iriya gahunda tuzayikoze rwose nta kindi washyira ubwoba ni ugushaka kumenya igihe noneho ndondigindi imigambi n'indi mishyashya urimo kwiga uburyo bwumva noneho ko uzacunga akimara gukinga neza noneho kugira ngo urugero utaza gusakuza ntaza gucunga akimara gukinga neza kugira ngo ntaza kuza gukingura agakingura neza haza ahubwo agikinga aza gukinguraho urugero ugasa nk'urukinze ariko rudakinze cyane rwigitseho gusa kugira ngo ninza kuza nze gusunika byonyine atari ibyo gukingura ngo bivuge iyo niyo migambi rundi uniga ku buryo noneho byo ntibidakunda nzahita mvuga rero niyo mukobwa yisize imiti nzavuga ni noneho turananiwe na mukaka aho ukuntu yigize agira ngo yazanye ihembe ry'urushishi muri uru rugo ariko urabeshye n'ibyo yigira ibyo yakora byose wagira ngo yazanye ihembe ry'urushishi n'ubundi bizarangira n'ubundi bizarangira iriya gahunda igezweho kuko ngira muto ndashaka kumwumvisha urumva kuko burya reka nkubwire umwana niba umuhamya akanga agomba kumva ko namubonye na hato noroshye
I'm not going to come.